murabona bitwiza ashaka kuko ntabwo tubona dufatira hano hirya. uzi ukuntu tumeze nk'abantu we nyine tugenda bajya mu byatujene. urabona ko usa neza ushaka yakira ibintu gifite igicucu ibikoresho shawe urabona ukuntu biba bibonera kibitseho umuzigo ntabwo baturya hariya nuza nuzayo hano kuri terasi. cyangwa umuntu umenyera umukobwa wambaye ijipo aho umenyera agafite yewega yewega ndacyashaka kukwemeza urimo rubavu ni byinshi hano ku bitaro gahere uzamuka neza umuntu n'izi ngiyi ubanza ari eshanu n'izi ni eshanu ariko bigiye mu nama asanga bigiye mu nama koko ariko sinzi uburyo bikoranaho kwishyura byose gusa bigenda naza no kureba mu maso aho ntuhabona ati bigora nibyo byose ko kiriho ururabo se kari akana ka shanu cya gisigaye cyicaye ziratwahiriye cyazanye